Wateshutseho mu byo twakubwiye? Hari ikintu waba wateshutseho? Pastor, njye narateshutse. Wateshutse, urabizi. Narateshutse kandi nari mu bihe byiza cyane, nari mu bihe byiza n'abanyihoreye mu miryango batanyitaho, ndeba batangiye kunyitaho, ndeba ibintu byose bitangiye kumera neza, ndashyambika akarenge gutya nyine. Uragatambika gutya. Nushaka ntubivuge, birahagije. Vuga ngo Imana imbabarire. Imana imbabarire. Mwabyumvishije? Tugiye kumusengera, Imana nimubabarire, kuko ukuntu yari ameze, inshuti yanjye, ukuntu yari ameze uyu mugabo aza, ubu murabona ari muzima, akaguru ntiyagateraga, ntabwo byakundaga. Ariko tugiye kwinginga Imana, ya Mana yakoze wa munsi, yongere mu gitango gikomeye, agende abe muzima. Tuvuge ngo agomba kuba muzima mu izina rya Yesu. Hanyuma Imana yo mu ijuru yakubabariye, natwe kandi tugusaba imbabazi. Amen. Ni akana ntukazamura se? Reka reka. Ngaho. Ni gutya. Ni uko nguko, ntabwo karenga aho ngaho. Ariko murareba Satani, ntuzajya ubona uzamura akaboko kugira gutya, jya ushima Imana. None se wagize ngo si umuntu w'umugabo? Se ni umuntu w'umugabo? Kugira ngo akaboko ntugazamure, icyo bashaka ni ukugira ngo ahinamirane, yaje arahimiranye. Ndi mu buzima bubi kuko nageze ahantu nongera ntangira koga nkiyoza, ariko ubu ngubu ubu bari kukoza. Ubwo nyine umudamu kubera azinduka nawe ajya guhiga, nagiye ahantu nishyura amafaranga uwo muntu ajya anyoza. Ibaze. Yagiye ahantu kuko ntabwo nabasha kuzamura akaboko. Ngo umuntu ajya amwoza. Urumva ujya muri dushe ukoga, ubwo ni ubuntu wagiriwe, bukoreshe neza nshuti yanjye, icyo Uwiteka gushakaho ukiranuka ukamwubaha. Dore Imana icyo barimo, turi kumwe namwe, ni ubuntu wagiriwe kuba utajya kwishyura umuntu ngo akoze akuhagire. Tugiye gusengera kandi ndumva guhera uyu munsi wa none agiye kwiyuhagira. Murabyizera? Guhera uyu munsi wa none agiye kugira gute? Kwiyuhagira mu izina rya Yesu. Tanga mikorofone. Manura ibiganza gutya. Wowe hagarara, hagarara, ngewe hagarara gutya, manura gutya mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Lopate sosike alevore periozike renete sosike ayivore periozike. Uku yari abaye paralysé, rote sopare josike ronete sosike elevoma josike ronete sosike ayivore periozike mu izina rya Yesu Kristo. Imana y'inyembaraga, Imana ikomeye, Imana ishobora byose, Imana nkuru, rote sopere josike. Uku yari agiye kugendera mu kagare, ropete sosike ayivore periozike. Yesu niwe wambukije wa munsi, n'uyu munsi wa none uracyahari kugira ngo umukize. Rene sosike repare josike ayivore periozike ronete sosike ayivore periozike. Moses, wizera Imana kano kanya. Ntabwo numva wari wazamura kwizera, ndumva zamura kwizera. Izera Imana. Moses yahoze ari umuyisilamu, araza yizera Imana. Vuga ngo Mwami Yesu, uyu mugoroba ndakwizeye, Wizeye. ongera unkize. Ongera unkize. Amaboko yanjye abe mazima. Amaboko yanjye abe Amaguru yanjye abe mazima. Amaguru yanjye abe Rekura mazima. mikorofone. Amaboko yanjye abe mazima. Amaboko yanjye abe mazima. Amaboko yanjye ngiye kuyazamura. Amaboko yanjye ngiye kuyazamura. Ngiye kuyazamura kano kanya, tange unyeganyeze. Ngiye kuyazamura kano kanya. Kubera kwizera Yesu. Kubera kwizera. Yesu urabikoze. Yesu urabikoze. Yesu urabikoze. Yesu urabikoze. Yesu urabikoze. Zamuka, zamuka, zamuka. Yesu urabikoze. Yesu urabikoze. Yesu urabikoze. Yesu urabikoze. Zunguza gutya. Yesu urabikoze. Zunguza gutya. Yesu urabikoze. Yesu urabikoze. Zunguza n'ukundi. Yesu urabikoze. Yesu urabikoze. Yesu urabikoze. Haleluya, haleluya. Zamura, zamura. Haleluya, haleluya, haleluya. Simba, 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 simba. Lopete sosike lore sosike vo leparete sosike lene sosike aivoma lezike. Jesus. Mana, dusanga tukwizera. Twagiye tubona imbabazi zawe, habe n'ahantu yumvaga hamurya.